ubu se umunyamahanga uza guhahira hano bakamwiba bakamute agura ibyo mazava azaje ndavuga urwanda gute ndahuruza ndatabaza perezida wa repubulika Paul Kagame kuko hano umuzungu zarakubwira ati ntiyavuga ntiyavuga niho watunga mikoro hano ntiyavuga njye nubwo mvuze nanjye ndishinganisha ndishinganisha azagira uwunkoraho ninapfa azavuga ko nziza ibisambo byangwa umunkunda amahoro nabagana isoko ry'inkunda amahoro ndetse n'abahakorera kuri ubu barimo kurira yo kwarika bagatabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'umutekano muke w'abajura badahwema kubiba bakanabatera ibyuma n'amatoronovise ngo kandi aba bajura bakaba bazwi aho n'abashinzwe umutekano w'iyi nkunda amahoro nabo bashyirwa mu majwi umusekirite abasekirite bahangana n'ibisambo barakorana ugisa abaramfashe ngo we nguradukubita ngo mugenzi wacu ari umusekirite nzi ko muhungiyeho ngo adukubitira mugenzi wacu aramfata ngiye guhunga biranga ni we wanize barankubitagura imigeri mu nda ahantu hose baraniga baraniga nsinzi ukuntu ageze imana mba ndabacitse mba mpungiye muri ya modoka ya rabisi niho niho ubuzima bwanjye bukiri nari mpfuye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo umwe mu basore bari baje kurangura imbuto zo kugemura mu mahoteli atandukanye yaje kwibwa miliyoni n'igice ndetse arakubitwa agirwa intere nk'uko nawe abitangaza aho agira ati amazina yanjye ni Nshimana Oscar nkaba ndi umusupplier kuri hoteli ikibazo cyanjye mfite gikomeye cyane ni ukuvuga hano Nyabugogo mu nkunda amahoro ameze nk'aho atari mu Rwanda wagiyeho ni kuzimu ni muri Congo uvuga mfite umusore mugenzi wanjye dukorana yafite igikapu kirimo amafaranga baraza bakimwaka ku ngufu akibimye mugenzi ikisambo cyamubwira ati reka nze ndaje nkwemeze kiragaruka umva kije yazanye ikipe y'ibisambo nka miliyoni umva baramukubitagura abaturage bareba hariya kwa rubanda kuko ibyo bisambo ukuntu bimeze nta n'ubwo ushaka kumukiza abafite ubugome barabitinya bifite amatronevisi bifite ibyuma none mpita mbahita abanefata umuhungu wawe baramwishe ndamanuka uva mugenzi wanjye bamwishe bamuteraga ibyuma umuyobozi w'inkunda amahoro sinzi aho yamuzamuye ruguru turasaba ubu leta y'u Rwanda ndayihuruje aha ni mu gihugu cy'u Rwanda kifite umutekano ntago ari muri Congo kuko ibintu birakubaho ukikanga ukavuga atahantu ni mu Rwanda kwaho umuntu akwambura kumugaragara akakubwira ati mpereza ati wabyanga agahita guteragura icyuma ntuba n'umuntu ugutabara kubera ko abo bantu babatinya kandi bazwi ufashe umugore w'umuzungu nzahera akubwira ati iki ni igisambo barabazi ijana ku ijana nabo niyo babatunga mikoro babikubwira noneho ni ishyirahamwe ry'abajura ni koperative bigaragara ko bagabana nabo basekirite usibye uyu wahuye n'uruva gusenya wibwe amafaranga ndetse akanakubitwa akagirwa intere n'abahakorera nabo ubwabo bavuga ko bino bisambo bizwi ngo ariko ubuyobozi bukabirebera ntihagire icyo bubikoraho aramuhunamura umutekano hari ahubwo icyiza bazana abasirikare bakajya bacunga umutekano wanga kuko n'abasekirite bahangaha hari abasekirite bo hejuru hari n'abasekirite babo hasi urumva ntabwo wabafata rero ari bonyine bazana umutekano hano ngaha haza abasirikare haza n'abapolisi bajya bacunga umutekano w'iri soko niba bashaka ko isoko ryabo rigenda nkawe urebe mu kanya nkarepfo hari marine zihaba hariya mahene zihaba zizengereje ababyeyi hano rwose hano ababyeyi bose ni abamwe bagira ibitambaro udusharupe amakote ingofero byose barabitwara kandi abanyarwanda barabafata bakabajyana igikondo abanyarwanda barabafata bakabajyana igikondo bagahita babarekura urumva ko rero niba amaze amezi abiri urumva ko n'ubundi ntacyo bakora wagira ngo bagenda havuka abandi igihe ushobora kuba cyambaye igitambaro igitenge napi telefone ntabwo ushobora kuba cyo iri ku gutwi reka ntabwo bikibaho ku manywa y'ihangu bikorwa ku manywa y'ihangu ntabwo kuvuga ngo barihisha usanga rwose abana guhera ndetse guhera ku myaka itanu ubujura bubera hano kwa musikariye haba hari abana guhera ku myaka itanu kugera ku myaka cumi n'ibiri no guhera ku myaka cumi n'itanu kugera ku myaka cumi n'umunani abana bafite n'abagore bafite bahetse abana twitwa za marine dufite umutekano mu cyane umuhunda amahoro iki kibazo mwakigaragarije ubuyobozi nta kuntu ubuyobozi bwa Kimisagara nta kuntu bwaba butabizi kuko abanyerondo bahariye sibyo nta kuntu bwaba butabizi bose barabizi nabo barabizi ahubwo tugomba kubaza ngo kubera iki niba iki kibazo bakizi kuki ntacyo bagikoraho ni ukubera iki nta kintu bagikoraho kandi gihangayikishije abaturage nta muntu uzava kwa Mutangana
galdamuke kwisikare ngoze guhera mu nkunda mahoro kandi siko bisanga ibisamba hano rugo ntago yahaze urumva neza nukuvuga ngo nabatwe ducuruza nuko nukuvuga ngo abazanye bugogo bigengesera bigengesera cyane kwa hano ari bisamba te kibazo gose hano ku hano izisikare ntago ushobora kuwamana ukufite telefone mu ntoki ntago bibaho urumva nta hano kwisikana mana ukabura ntago ushobora kuwamana n'izisara kana kano kawe ntago hamana ukufite telefone mu ntoki ntago bibaho rwose Ibi nibi ni ikibazo gihangakishije abantu kabisa na aya Ego ko mana yaje ahubwo wicungire icungire kabisa ndahiro icungire rwose wicungire kwako nukuvuga ngo dufite ibisamba ibisamba n'ikitaraga ibisamba uyu mupapa nyaba bamukwisano nde bano hepo hano nari mari urumva uyu muhungu bamukutana pura nari mari none kimbabaje ni kimwe nuko nguko uwo nguwo wibye uwo nguwo wibye hakurya bamufata ibyo bamushyira ubuyobozi bamukingiki baba gutya bamuhinzira gutya rirukanga urumva hakurya bamufata mushyira ubuyobozi bamukingiki bamureka rirukanga keretse baduhaye abapolisi cyangwa abasirikare bakabarasa naho ubundi nta muntu wapfa kubashobora nta muntu wabashobora kimaze igihe kirekire cyane hashize nk'amezi Amezi nk'atatu cyangwa atanu ni kinini cyane ni kinini nta kintu bakora uragenda ukababaza nta kintu babakoraho ibisambo biraza bikiba nyine wavuga bakagutera ibyuma cyangwa bakagutangira bakagukata n'inzembe bamwe muri batatu twasanze batawe muri yombi bakekwaho buno bujura barabihakana gusa bagashimangira ko abibabazwi ngo nabo bashobora kugira uruhare mu kuberekana Coronavirus nge na itoraguye nange mba ndayifashe ni byo kosa rwose nagize nta kindi nta mubaze banarwana bajura biba hano se murabazi oya bajura bibira hano bamwe na bamwe njya mbabona rwose urabazi ndabizi ko hano hari ikibazo cy'umutekano muki nge nagira akarega gukomeza kunkomeritsa bitewe n'ibazo nifiti njya mbabarengenda ndamwereka kimwe cya kabiri cyabo Tumwe cyakabiri cyabajwa gukora runo rubazo aha ngamu nkunda amahoro abanganda ndabaze nama mwereka nuko ngiye ndaharenganye nuko iri ku Imana kandi ngiye ndarenganye nchuti rwamo Emile n'umuyobozi w'iyi nkunda amahoro nawe ntahakana ikibazo cy'umutekano mu cyugaragara kuri iyi nkunda amahoro ngo dore ko ahurira abantu benshi ngari ko hari icyo basaba polisi mu rwego rwo kugarura isura y'umutekano muri aka gace ngira ngo ni ikibazo twese twumvise cy'umuturage urangura imboga wahuye n'abajura abantu basore b'amarine bakamwambura bakanarwana bakanamukubita ariko twatabaye ku buryo bwihuse aribo turabafata babiri muri bo barafatwa abandi barirukanka ariko yagaragaza ko bamutwaye ishakoshi ndumva muri rusange ni ikibazo cya marine aharangurizwa benshi baraza tukabafata inshuro nyinshi turabafata bakajya igikondo bakajya mu bigo bigororwa ariko nk'uko musanzwe mubizi ahantu harangurizwa mu isoko rirangurizwa imyaka abo bantu bakunda kuba bahari kandi bagafatwa dufatanyije n'inzego za polisi inzego bwite za leta nk'umurenge buri munsi duhora dufata abantu mu modoka bakajyana kubagorora ndetse nimba mwarebye bano bafashwe baranabyivugiraho bafite za nimero zabo bavuye iwawa vuba ahangaha ni abantu bavuye iwawa ni abantu bagorowe n'igihugu ariko batabashije kugororoka n'urugendo tugifite rero kugira ngo dushishikarize ko abantu bavuye mu bigo bigororwa bajya mu bibumbira mu makoperative bakagira ibyo bakora bakareka gukora ubwambuzi bushikuze nk'inkunda amahoro mugiye gukora iki kugira ngo inkunda amahoro abavuga ko nta mutekano uhari ndetse n'abasekirite baravuga ko baba bagize uruhare mu gufatanya n'ibyo bisambo nk'inkunda amahoro mugiye kubikora nk'uko n'inkunda amahoro abo bavuze ngira ngo abo bavuze ntabwo bavuze abasekirite ahubwo ntabwo ari abasekirite bavuze abo bise abasekirite bari abantu ni sekirite y'abakarani ni sekirite ni itsinda rya sekirite z'abakarani zivuga muri koperative burya igira sekirite y'abakarani abo bavugaga rero ni nabo tunabasabye kugira ngo batwereke abo basekirite b'abakarani baba bafatanya n'abo ngabo ariko buri munsi ku munsi ari abashinzwe amakoperative mu nzego bwite za leta twora twigisha abantu b'amakoperative kuba ijisho rya bagenzi babo mu nkunda amahoro rero ntabwo ari uko aho hantu nta mutekano uhari ariko ni nyabugogo nini cyane kandi ni mu bucuruzi butandukanye kandi ni aharangurizwa ahantu hagera abantu barenga 1,200 bingahe
bashobora kuba barangurizwa buri munsi uko wazamuka hano buri gihe aho uzamutse n'ubu ngo wabonye abo tubatwa aba bantu babafashwe babafashwe bashikuze babafashwe bambura abantu ibyo birakorwa buri munsi ibyo birakorwa buri saha kugira ngo umuntu wagize ikibazo atabarwe ariko mu ngamba zihari za buri gihe ni urugamba runini twifuje turimo turifuza dufatanyije umutetsi bwite bwa leta ndetse n'urwego rwa polisi kugira ngo ko twasaba ko twagira poste ya polisi yano poste yigenga aba bafata mukurikiranye neza nimba mwabonye bano bantu aba bafata barabarwanya babarwanya kuko nta bikoresho bindi bagira bwo gusanga bafite nkuri abamusatse bafite za tronovisi afite ibyuma nkaba bafata rero nta zindi muntwaro bafite nta bundi bushobozi bafite ari abasekirite basanzwe barabarwanya nabo usanga bakomerekeje mubonye abasekirite bicaye ari abacu baba bakubiswe nabo bantu iyo kuko ari itsinda ryirukanka rijya muri sud parari iyo bambuye umuntu bajya muri sud parari bajya muri mazi bagatera amabuye dukeneye rero kugira ngo dufatanye n'urwego rwa polisi hano tugire poste ya polisi ibasha kuba yanafungirwamo abagize icyo kibazo ku gihe cyo bagitegereje ko mu gihe gitegerejwe ko imodoka ziza kubatwara zikabajyana kuri station ariko nk'uko gare ifite poste n'inkunda amahoro ikwiye kugira poste kugiye kubona ahantu hose hagenda abantu benshi ndumva ari izo ngamba nini zakoreka mu bufatanye bwacu na leta murakoze cyane hakwibazwa ikizakorwa kugira ngo abagana rino soko ry'inkunda amahoro n'abakorera bakore batuje bafite umutekano bikakuyobera mu gihe bino bisambo byiba abaturage ku manywa y'ihangu bikanabatera ibyuma haba hari inzego ziri aho hafi z'umutekano zitandukanye harimo polisi ndetse n'abanyerondo bakagombye gukumira ibi nyamara ukaba usanga umunsi ku wundi aho gukumirwa bigenda birushaho gufata indi ntera BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.